Irako! Irako! Umva, ngo bitegure kuwa gatandatu. James azajya kukwereka iwawe. Byari byiza ariko njye numva bidashoboka. Ufite ikihe kibazo? Sinzi uko bizamera iwawe nibamara kumbona. Gusa muri ababyeyi babi mama, muri ababyeyi babi mubimenye. Ntabwo nari nzi ko umwakubaho. Ariko nasanze ari mwe batera mwakuba mbere kuri ino si ya Nyagasani. Mama soka. Te mukobwa wabandi nda oya oya mama ntanda namuteye rwose none nino mukobwa umukobwa no warudahusha Yesu nabikira Maria aba mwijuru mana ngiye niko James uba muzima cyangwa ariko wacyana we uwarazengurutse ahantu hose ubu umukobwa mwiza wazana tukamugusabira tukagushyingira ariko urugwanara niko amagambo isamaze imisa kubwira ntabwo wayumvise narayumvise ariko rero ngenda mukunda umva nkubwire biswa nigende umva mama wewe nda papa ntubi mubwire ariko ngende yifuza kubimfasha umva nkubwire cyose nongere mbisubiremo twebwe ntago dushobora gushyingiranwa no kwa Rudahusha ariko mana ubu umwana wanjye umuntu wamuroje koko kucya tavuze mukunzi wanjye sinche kukureka nawe imiryango yatwanga turwanuruka Aha mwawa na kute jemsi, roo nari chini watu kwa hiyo. Hariko siwa vite bjao. Habgaro ni mkugira, kutavuga. Wabaichini mkute cherezichi. Mami, vino bjo suri kumgira, njeni hana chini mgeni itaye. Muri kumbanga mira murukundo rwanje. Nimba mwara mjaye muta anshaka, na bjo muvii mgiri mbimbenye. Hariko reka mkugire jemsi. Njeo dari chini ujamfa nawe ni chinji ichi. Kubera iki wumva ko ibitekerezo byari byo byahabwa agaciro kurusha iby'abandi ariko biterwa n'ibyari byo mama ndabizi neza ko nta muntu numwe wigeze wabangamira mu rukundo rwawe nimba yaranabayeho ibyo ntago bivuze ko ngomba kubikuri bigomba kunkurikirana ntago ngiye nabyemera aha ndabona uramutse ubwo ibyo nashaka kukubwira reka mbyihorere none ubwo ngo nzandikubwira gusa mumenye ko nta byishimo muri kuwe ariko nagi utangiye kuserereza neza neza eta numva nkwanze naho ubundi umugabo mwiza ntacyo nagushinje numva sahubwo ubu rero nonata ubu ngiye kuba mwiza nkutaho nirishimye igubwe neza cyane Mana sana ikora ma? Okay.
ndagukunda pe ariko nange iyo uzanye ibyo ngibyo hasuna ufite ibi bintu umbwira bya mituweli ubimbwira buri mwanya buri mwanya buri mwanya byiki bituruka ari wowe mwese ubakubwira mituweli ngo ugiye nawe ariko nihe dayimoni ugira ngengera dayimoni none se ubwo kukubwira mituweli none urabona tuzifuza gute ariko njye abagwe mu buryo buzima kamwe ntabwo mu gito buri munsi buri munsi buri munsi kukubwira mituweli se ni ukukubyuka umuntu ari gutera umwaka umwana yiga atanga impamvu twaramutse neza ibintu bya buri munsi uzinduka usakuza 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 wa marugira shitani umugabo warahari ngo umubwire amabiye ariko n'umugomara akavuna umuheta agakubitwa n'inkuba ariko shabureti ibyo ngiye kumukorera bizamubiza icyuya nk'uwikoreye agakona gatogota azakanura amaso nk'uwamwenyuriye buretse uzareba ariko siko ko kujya uvuga ibyo nange byemewe ibiki se ibiki warasaze neza neza none hari njyewe ari namwe tuzariba nk'uwe bwinshi kugira ngo asare tuzabireba ariko wa mugabo nakamwana ushakaho cyangwa wageze nawe ukumbira ku rugo rwanjye sakamuna naho ubwo naka cumi akiri komvukasiyo ubu ni ndebane nawe akirafata gifate uraza kwitaba ku kagari ubu ni ndebane nawe ushaka ndebane nawe yewe aho hereye unyiruka inyuma shaka ni nde wakurize undi misese bidahusha wageze hari ubundi turi kumwe n'igisagara Susuguza abana kubera iki ariko reka nkubaze nakoze iki ni iki kino roho nakoze kandi ntacyo wakoze ubundi njye hari ikintu kinyobera uburere uhereza abana ni burere nyabake ngo ntajya amenya ibyo mubaho ariko reka nkubaze uburana nabwira abana ngo bagusuzugure utabikora se utabikora reka nkubwire rero fata umuhungu wawe umwicaze umuganirize kuko nibitabibyo njye ndafata icyemezo ikindi kandi nta muntu wo kwakaza imini nshaka mu rugo rwanjye ibyo ngibyo ubimenye kuko nujya kuba mubona bizaba nabi nta kintu cyo kwakaza imini nshaka nyamara reka nkubwire uriya mugabo uramusize ubusa mbona uriya mugabo ari umwana mwiza ni umwana mwiza nta soro ufite noneho niba waramushimye uzagenda kubongora ubuze ngo iki ariko aka ni agasuzuguro koko ngo ngo iki ibyo se bihuriye hehe nicyo utumva se oya ibyo bihuriye hehe nakubwiye ko afite imico myiza nta soni reka nkubwire uriya mugabo ndamwanga ariko umushinzi atinyuka nkubitira urushyi mu bantu ubu njyewe nawe turi imbere nk'injangwe n'imbere nyamara reka nkubwire wa mugabo we nushaka wisubireho umenye kubana n'abantu neza nawe ubundi ufite ibibazo utazantunga urutoki kwa ko imico usigaye ufite ntago ari myiza wajya umenya kubana n'abantu n'ubu ntuzi ko ugomba kwitwara kora ngaho agasuzuguro gahera